Ibihe byiza kuri muntu wakoze subscribe kuri Oziri Media TV. Njyewe ndi Oziri w'i Mugesera. Muri iki gitondo rero nkaba nje kukubwira ikintu cyiza cyane cyakozwe kuri WhatsApp. Umuherwe nyiri WhatsApp Mark Zuckerberg, akaba na nyiri WhatsApp, Messenger, Instagram, Facebook ndetse na Threads, ariwe Mark Zuckerberg nk'uko yabigarutseho haruguru, yavuze ati: "Status ngomba kuyongerera igihe." Ubusanzwe public status cyangwa se public update abakoresha WhatsApp, iyi ngiyi ariko ya WhatsApp from Messenger, apana zino zimwitirira nk'izi za business WhatsApp, yo WhatsApp, FM WhatsApp cyangwa se yo WhatsApp. Iyi WhatsApp from Messenger ubundi washyiragaho status ikamara amasegonda 30, ariko ubu noneho yavuguruye, izajya imara umunota wose, amasegonda 59. Ubundi wabaga ufite videwo imara nk'iminota nk'ibiri, ushaka kuyisangiza abagukurikirana, ugasanga uyishyizeho inshuro enye: amasegonda 30 ya mbere, 30 ya kabiri, ubwo ni umunota 59, amasegonda 30 ya gatatu ndetse n'amasegonda 30 ya kane. Ubwo andi masegonda 59 akaba aruzuye, bikaba byaye iminota 2. Ariko ubu ngubu niba ufite videwo y'iminota 2, kugira ngo uyisangize abantu bakurikirana, uzajya ushyiraho inshuro ebyiri: amasegonda 59 ya mbere n'amasegonda 59 ya kabiri, bibyuzuye iminota 2. Okay, nk'ibisanzwe rero urajya kuri WhatsApp, ujye ku ahanditse update, noneho nari ndimo nkubwira ko urajya nk'ibisanzwe kuri WhatsApp, noneho ujye ahanditse update. Ariko mbere na mbere, niba ufite WhatsApp, banza ujye kuri Play Store, ahasigaye uyikorere update, kuko nuvuga ngo iyi features yagiye ku itariki 23, nk'uko wabibonye kuri cover video photo, bayaupdatinze, cyangwa se ino features yagiyeho ku itariki 23 z'ukwezi kwa gatanu. Banza rero ujye kuri WhatsApp, kuri Play Store, urebe ko WhatsApp yawe yaupdatinze, banza uyaupdatinge, ahasigaye ube ufite ibigezweho kuri WhatsApp nyine, bigezweho n'ubundi. Hasi numara kuyaupdatinga rero kuri Play Store cyangwa se App Store, niba ukoresha iPhone, n'ubundi urajya kuri WhatsApp nk'ibisanzwe, ugiye gushyiraho status nk'ibisanzwe cyangwa se update nk'ibisanzwe, urahita ubona ko noneho niba ari nka video ifite umunota wose, urabona ko yose biri guhita kugira ngo tuyishyireho yose. N'abayibona nabo bajya bayibona umunota wose. Okay, murakoze cyane ko nkurikirana. Njye ndi Oziri Mugesera, this is Oziri Media TV. Kora subscribe tujye tubana ibihe byose. Ibihe byiza.